harakantu gato nibuka kigeze kubaho twejejwe nyine ibyo twita kwezwa ngo twasabye imbabazi umuntu umwaraza aratubaza atubaza ngo mbese Yesu agarutse nonaha mwajya mwijuru muri iryo teraniro habura umuntu numwe wajya mwijuru yaba baba ndi bihanisha barondora abarondorwa bose habura uwavuga ko yajya mwijuru uwo munsi natangiye gutekereza ikintu ibintu tubamo tugakora tukashyiramo umwete wacu ariko bikarangira tubuze ibyiringiro byo kujya mu ijuru twamaze no kubikora iyi nzira yaba ariyo Rekamba hikaze mwese mukomeje kubona na Kwizera Yesu TV aho muri mu bice bitandukanye yaba mu Rwanda ndetse no hanze yarwo cyane cyane nyine mwumva ururimi rw'ikinyarwanda rurimi dukoresha mu biganiro byacu nizere ko mukomeje kugubwa neza cyane turabashimira cyane umunsi ku munsi ko mukomeza gukora ama shares no kuvuga ngo musangiza abandi biganiro tunyina dukora abashyira ama comment ni byiza cyane turabashimira Nizere ko bizakomeza kurushaho umuryango wacu uragenda waguka umunsi ku munsi Imana nibaho umugisha cyane. Gizamahirwe rero yo kwakira umwe mu bakozi b'Imana babwiriza ubutumwa bwiza amazi igihe muri byo abibwiriza cyangwa se akora uyu murimo wo kubwiriza ubutumwa bwiza. Munyemere rero tuze gutangira abibwira uwariwe muzi nka Profete Morodekayi niryo zina yamenyekanyeho cyane ariko araza kutwibwira muri make ya kugira ngo tuze kuganira n'umuntu muzi n'umuntu musobanukiwe ya ndabasuhuje mwese amahoro y'Imana bane namwe bamenyere ku izina rya Morodekayi ariko ubundi amazina yanjye bwite ni uwiringiye Imana Evariste abandi umuhanuzi umubwiriza butumwa bwiza murakoze cyane reka mpite mpera kuri icyo ngicyo ngo cy'umuvuga butumwa bwiza kuki wongeye kungaka ngo bwiza ubutumwa bwiriza bwa butandukanye n'ubundi abandi babwiriza eh hano ku isi hariho ubutumwa bwinshi ku buryo hari ubutumwa bwinshi muri macya nyuma ubwo ngiyewe mbwiriza n'ubutumwa bwiza bwa Yesu Kristo hanyuma reka rwose mite nanabyoroshya urumwe mu bavuga butumwa hano hanze biri kuvugwa cyane ndetse byateye navuga ngo abantu benshi babivugaho uburyo butandukanye cyane inyungu nyigisho z'ubuntu urumwe mu banyabuntu cyane ahubwo nakwibaza ese umuntu utari umunyabuntu yaba ari umukristo umuntu w'umukristo akaba atari umunyabuntu yaba ari umuki wenda kugira ngo bisobanuke tuze kujyana neza nuko bivugwa yuko abitwa ko bigisha inyigisho z'umuntu cyangwa se nabemereza inyigisho z'ubuntu n'abantu bavuga ko Yesu yabirangije hanyuma bagomba kwikorera ibyaha nyine kuko ibyaha byabo Yesu yabyishyizeho hanyuma bagomba gukomeza bakikorera ibyaha kuko ntacyo bazaba bazajya mu ijuru kimwe nicyo ikindi ntabwo ari cyo Yesu yarabirangije sinatwe tubivuga niwe wabivuze murabyibuka ari ku musaraba mbere yuko apfa yaravuze ngo byose birarangiye ahubwo hari ikibazo abo bantu babivuga gutyo ntekereza ko bafite Icya mbere ni ukutamenya ibyo Yesu yavuze ngo birarangiye ni ibiki ntabyo bazi rero ni nayo mpamvu bumva nyuma gukora ibyaha hanyuma ntekereza ko mu yigisha numvishe bigisha by'uko Yesu yabirangije ariko hari n'indirimbo numva mu madini ngo ku musaraba Yesu yarangije byose izo nazisanze naranakizwa zari zihari none se ubwo wabona abo bigisha gukora ibyaha ko nabo baririmbaga ngo ye ku musaraba Yesu yarangije byose iyo tuvuga ko Yesu yarangije byose ni ijambo ry'Imana tuba tuvuga kandi ni ibyo nyine yarangije birahari biranditswe ntabwo kwigisha gukora ibyaha cyangwa se kuvuga ngo abantu bakomeze gukora ibyaha iryo dini washinga iyo ministeri washinga cyangwa iyo groupe ivuga ngo mukomeze gukora ibyaha mu Rwanda niyo wabo warayobye wayobana ubwenge ribu ya gufata polisi ya gufata wigisha abantu gukora ibyaha rega tuvuga gukora ibyaha hari ibyaha byangiza abantu ibyaha byangiza nyirubwite kandi n'amategeko ya leta arabihanira ni gute waba ufite ubwenge ukigisha abantu gukora ibyaha kandi ufite ubwenge ntekereza ko ufite ubwenge atabikora niba hari no wabikoze ngiyewe ntawe numvise gusa habaho kubeshyerwa ko ariko abantu bigisha ariko ngiyewe sindumva ubyigisha nta n'icyanditswe kibivuga gutyo
urakoze cyane mbo ngewe cyangwa se n'undi muntu dukurikiye muri aka kanya kenshi na kenshi bashingira yuko nibyo koko Yesu yarabirangije cyangwa se yanakuza umurimo yacunguye inyoko muntu ariko yatwemereye kugira ngo nitugwa no mu byaha tujye tubyihana izo mbabazi rwose ziriho ko tugomba kwihana bya byahegiye twabiguyemo ikintu kiriho nuko abantu benshi badasobanukiye n'iryo jambo kwihana kwihana mu kigiriki ni mutonehia cyangwa se guhindukira ariko kw'ibitekerezo nese niki duhindukirira ahubwo duhindukirira ijambo ry'Imana rero ni ukwemera ijambo ry'Imana rihamya cyane cyane rihamya ku mwana wayo so kwihana rero no ni ukwemera iby'Imana ihamya ku mwana wayo ariwe Yesu Kristo ntabwo ari kwihana bimwe njya numva mu madini byo gusaba imbabazi wakoze icyaha ugatuka umugabo cyangwa ugatuka umugore cyangwa ugarwana cyangwa ukiba ukajya kwa pasteri utazi niyatuye na utazi iyutuye ukamubwira ngo mbabarira akubabarira utamukosereje cyangwa se ukabwira Imana ngo ikubabarire kandi wowe wakosereje ababaye ahubwo ubwo ntekereza ko ari bwo buyobe butarimo n'umuco no mu busanzwe n'ubunyangamugayo nta burimo ni gute wakorera umuntu icyaha warangiza ukajya gusaba Imana imbabazi kandi wowe wagikore ababaye hari akantu najyaga numva mu madini nkibamo muri ibyo myizerere nyine ngo tubamenye aho tubikorera ngo ntago bamenye aho tubyihanira gute se umuntu yamenye aho wakoreye ibyaha ujya kubyihanira mu ijuru kuburyo atamenye aho wabyihaniye ubwo nibwo buyobe naho kwihana uko babitekereza twe turabyemera kuri ngiyewe ndabyemera ni ijambo ry'Imana rabyemera ahubwo icyo ntemera batekereza hari no gusaba imbabazi Imana kandi wakoreye ikosa umuntu hanyuma wenda reka tureke kuvuga ikosa wakoreye umuntu wamututse wakoze iki reka tuvuge ibyaha twagiye dukura dutozwa ngira ngo ni nk'ibyaha bigera nko muri bitatu babitsindagira cyane kwiba kwica n'ubusambanyi ibi byaha wabikoze wakiguyemo ntugende ugasaba Imana imbabazi wajya gusaba umuntu imbabazi se mwasambanye kandi Imana umva ariyo wakoshereje yende ka duhere kwiba wibye umuntu subiza ibyo wibye niba ushaka kwihana koko byo kwihana bihuye n'ijambo ry'Imana genda usubize ibyo wibye usaba imbabazi wowe wibye ikibazo kiraba gikemutse haba kuri wowe haba no ku Mana niba ari byo wita kwihana niba wishe saba imbabazi umuntu ariko se niba wasambanye reka turebenda wasambanye umuntu wasambanye yasaba Imana yasaba umuntu imbabazi yasaba Imana imbabazi ya ntago yasaba Imana imbabazi uko ntiyayisambanyije nta n'icyo yakoze yego ariko wibuke ko ikibazo ntago nzienda aho uri kumbariza niba uri kumbariza mu mategeko ya Mose cyangwa uri kumbariza mu buntu aho ngaho ndagusubiza mu mategeko ya Mose bivuga ko wasambanye yicishwa amabuye ntago bivuze ko asaba Imana imbabazi nuko nyine ku impamvu Yesu yaje kwari ukugira ngo tujye twegererwa kugira ngo dusabe imbabazi nyine cyacyagiye oya kuva isezerano rya mbere ryatangira ubwo ni isezerano rya Mose ryazanywe na Mose abantu begeraga Imana bajyanye ibitambo ntago bajyanaga ya umunwa wabo amagambo Imana ntiyemera amagambo Imana yemera igitambo umuntu yajyaga imbere y'Imana yitwaje igitambo kiva maraso n'uyu munsi niko biri ugomba kwitwaza igitambo Imana ntago ihinduka ntago yigeze ihinduka Imana ntiyayihindutse uko yari iri kera ni kwiri sisteme ni ibitambo kugira ngo umunyabyakurwe hibyaha nero nibi bitambo by'ibino inyamaswa inka ihene intama zidabonetse ku muntu hari ikindi gitambo agomba kwitwaza kandi amagambo y'Imana mbabarira ntabwo ari gitambo ahubwo hari gitambo cyatanzwe nyine umuntu ashobora kujya imbere y'Imana yitwaje kandi gitambo kimaze gutambwa kikaba kitagira inenge umunyabyaha yemerwa ku bwa cya gitambo dore ko byagendaga genda gatoya bafataga ibyaha by'umunyabyaha bakabishyira ku ntama cyangwa ku ihene ihene itagira inenge bwa buziranenge bw'ihene cyangwa bw'intama bukajya kuri wa munyabyaha hanyuma byabyaha by'umunyabyaha bikajya kuri ya ntama ubwo bikaba bivuze ngo areshejwe ntabwo yajyaga imbere y'Imana mbabarira ndakoze sheje nasambanye bibiravuga ngo nihagire uwo muboroheje ukora icyaha atakitumye cyaba gito cyangwa kinini yitwaze umwagazi w'intama wo kumukuraho icyo cyaha uyu munsi
abantu bose bemera ko Yesu yaje agasimbura ibyo bitambo. Niba araje agasimbura ibyo bitambo rero twemerewe kwegera Imana tutayisabye imbabazi, ahubwo tugiye mu izina rya Yesu twitwaje cya gitambo cya Yesu Kristo. Yes. Muri cyagiye wabiguyemo wakiguyemo cyacyaha. Ntago habaho gusaba Imana imbabazi. Ntago bibiri ibyigisha kusaba Imana imbabazi, ahubwo habaho kwegera Imana wizeye. Wizeye icyo ahubwo. Abahiburayi igice cya 10 mu murongo wa 19 harabivuga ngo nuko bene data ubwo dufite ubushizi bw'ubwoba bwo kwinjizwa hera cyane n'amaraso ya Yesu. Nurumva ko dufite ubushizi bw'ubwoba, nuba ngo ntabwo badufite bwo kwegera Imana. Ariko si impamvu tudafite ubwoba bwo kwegera Imana nuko tutacumuye. Ahubwo nuko hari amaraso ya Yesu aduha ubushobozi bwo kwinjizwa hera cyane. Hejuru ku murongo wa 17 yari yavuze ngo arongera ati ibyaha byabo n'ubugome bwabo sinzabyibuka ukundi. Noneho rero ubw'ibyo bibabariwe ntabwo hakiriho kongera gutamba ibitambo by'ibyaha. 19 yahita havuga ngo nuko bene data ari kubwira abizera ntagara abapagani, nuko bene data ubwo dufite ubushizi bw'ubwoba bwo kwinjizwa hera cyane n'amaraso ya Yesu. Aha, winjizwa ntabwo ari wowe winjiri wi hari akaterimika ariho ngo umwenda ukingiriza ahera watabutsemo kabiri ngo buri muntu wese yigerereye. Ntabwo ari ibyo, nta muntu wigererayo ahera ahera cyane ugezwayo. Bajyanwaga n'amaraso, n'uyu munsi bajyanwa n'amaraso. Ubwo rero umwenda ukinze icyo gihe wari umubi, wari umwenda nyine nk'uyu wose nkirido. Ariko hepfo aravuga ngo tunyuze mu nzira nshya ducire kandi y'ubugingo inyura mu mwenda ukinze ari wo mubiri we. None twinjira mu mubiri we, ariko wambaza ngo ni gute twinjira mu mubiri we? Twinjira mu mubiri we binyuze mu kumenya icyo umubiri we wakoreye ibyaha byacu. Petero arabivuga wa mbere 2:24 haravuga ngo ubwe yikoreye ibyaha byacu mu mubiri we abibambanwa ku giti. Aha nuvuga ngo tugira amakuru yuko umubiri wa Yesu wahitanye ibyaha byacu, bikatworohera kwegera Imana tudatinye. Ku buryo ntajya gusenga ngo nkenere runaka ngo mbanze mubwire, hanyuma se Yesu akabamaze iki? Yesu niwe muhuza w'abantu n'Imana. Ni nkenera runaka umuhanuzi cyangwa umupasiteri cyangwa uwo ari we wese, we hanyuma Yesu akora iki aho ngaho? Hagata uharanyamo abahuza bangahe? Urumva atari ikibazo. Ubwo nari ntangiye warutangiye kwinjira mu hari ibyo numvaga wenda nshaka kwemera, ariko n'ubundi ntago ndi bugite mbyemera. Ariko udufashe udusangize amakuru mfite nuko uri umwe mu bantu bayoboye icyumba cy'amasengesho kandi wagufite igikarabiro cya hatari n'icyuhagiro, ku buryo abantu babanza gukaba kubita icyuhagiro bakabanza bakihana ndiyebukana barondora ibyaha. Ndetse icyumba cyari kimenyerewe rwose, cyari kizwi cyane mu Nyakabanda. Abantu bazi mu Nyakabanda bazi icyo cyuhagiro, bazi icyo gikarabiro, ko umuntu nta muntu wagucikaga n'ibyaha yabanzaga akabanza kitunganya. Dusangiza ubuzima uyu munsi uri kutubwira uti byaha Imana yakwerekaga, umwuka w'Imana yakwerekaga ko abantu bafite ibyaha binuka ndetse umuntu akaba kwera kwe bigoye. None uyu munsi ukaba uvuga none ko ibyaha uko umuntu yakagombye kuba yibona, hari ubundi buryo yakagombye kuba yibonamo, nkuko atubwiye uti kwihana no guhindukira no guhinduka kw'imitekerereze. Dusangizeho gato kuri experience yawe n'uburyo waje gukira, cyangwa se nimba warigeze nawe urwana n'ingorane zo kumva yuko nawe hari icyo wakora kugira ngo habeho kwera kwawe. Ibyo narabikoze byo gushaka kwera cyangwa se gukiranuka, byite icyo gihe ntago byitwaga kwera cyane, byaga gukiranuka ku gato ku kanini ahiherereye ahaboneka. Narabikoze ndabyigisha ndanabyigishwa, ariko narabigerageje birananira. Najyaga kumva ngiye kubigeraho, ariko nkisanga hari igitekerezo kibi cyaje uri no gusenga kikaza uri mu buvumo twajyagayo, kikaza uri mu butayu. Abantu twasenganye hari ababaga bariswe ngo bamujepe bafata abanyabyaha bafata ng'ibyana by'ingunzu, ubwo abanyabyaha niko bagaba bita. Ariko icyo kintu cyose icyo nyine nakibayemo tunarondorwa. Yego. Ariko dushaka gukiranuka ku gato no ku kanini, ariko icyo kintu kikabura. Cyaburaga gute? Na nyuma yo gusaba imbabazi Imana ibyo byo kwatura nyine bavuga ngo ni ukwatura, biri muri Yakobo 5:15.
twabikoraga ariko hari giye byarangiraga rimwe na rimwe bitabaye kuri ko tutejejwe nyine yenda nk'umuhanuzi hari umuhanuzi nyine umva wazaga akaza ari mutoya akavuga ati murejejwe hakaza undurenze wa wundi akavuga ati ntago mwejejwe aracyari umwijima bigakomeza gutyo yenda haza nk'umupasteri y'umukuru akavuga ati oya murekiraho musenge Imana irabumva ariko na wenda ntadusobanure n'uburyo bitwumvemo abafite ubwoba bakabugumana harakantu gato nibuka kigeze kubaho twejejwe nyine ibyo twita kwezwa ngo twasabye imbabazi umuntu umwe araza aratubaza ngo mbese Yesu agarutse nonaha mwajya mu ijuru muri iryo teraniro habura umuntu n'umwe wajya mu ijuru yaba babandi bihanisha barondora abarondorwa bose habura uwavuga ko yajya mu ijuru uwo munsi natangiye gutekereza ikintu ibintu tubamo tugakora tukashyiramo umwete wacu ariko bikarangira tubuze ibyiringiro byo kujya mu ijuru twamaze no kubikora iyi nzira yaba ariyo ntangira yo gusenga kwicyo gihe nakunze gusenga cyane n'ubu kandi ndacyabikunda ntabwo nabiretse mbaza Imana inzira yo kumukiranutsi niyi hahandi uba wumva uri ready isaha n'isaha ko wajya mu ijuru iyo nzira niyi rero ibyo ngibyo byose twabikoraga kuko ari bwo bumenyi twabaga dufite twasanze hari ukuntu twaga ducira katolika urubanza ngo abasenga ibigirwamana ariko sisteme y'amadini nimwe yenda amazina samwe bamwe no kwaturirana ibyaha abandi no kujya muri penetesiya nibimwe byose no gusaba imbabazi mu uciye ku muntu ya rero nari narayobewe nyine gukiranuka niki gukizwa niki ariko nkabona ibyaha nabigerageje rwose kubigabanya pe ariko kubireka bimwe bya burundu ku buryo uvuga uti nge amyaharabo twavugaga yego na nari naragerageje kuba inyangamugayo kumwana mwiza kuba umuntu witwararika bagenzi bawe bwenge hari abavandimwe twasenganaga banyitaga ngo bwere ariko ngiye babivugaga nyine bakurikije inyuma ariko umutima ngiye nabaga niyize kwari kubera iki bakwitaga bwere n'imico nyine yaho yo mu kirokore ariko ugasanga ngiye nabaga niyize ariko ntitwavanga iyo umuntu arebye aracumura yatekereza agacumura kandi ndatekereza kandi ibitekerezo ntiwabimenya keretse ngiyewe nyirabyo kandi igisho niri gucuguza urinogore nabaraga rero mfite ikibazo kute ntekereza agacumura mvuga nkacumura ngira nkacumura kandi nyine koko nkumva ndabikora umukobwa ahisaho hari umuvugabutumwa nizigira inshuti cyane undi barahari benshi baba bati ujye ufata ijosi ntukarebe umugore ntukarebe umukobwa uri umusore cyangwa uri n'umugabo ni ibintu bigoye umuntu wese wambaye utuntu dutangaje uramureba uretse natwe abagabo ngo kureba abagore n'abagore bareba abagore bambaye ukuntu narabibonye so rero uko tuntu bakatwita ibyaha wakerewe amateraniro marayika aragiye none hari ukuntu twaturaga ugasanga umuntu aba ati Imana mbare gucumuzwa n'inyanya n'ikiko n'iki gucumuzwa nk'umubyeyi akaturanga Imana mbare gucumuzwa n'abana bazambuza ijuru aba bana bazambuza ijuru nonese kwibaza se abana bapfe kugira ngo ujye mu ijuru kubera ko tutari twakamenye gukiranuka kuri njyewe nari ntaramenye gukiranuka pe kandi ishaka gukiranuka ni gute umuntu aba umukiranutsi neza bakatubwira ngo senga cyane hari imbaraga zizaguhereza kureka ibyaha ubinyigisha tugahurira ku gikarabiro nyine yatura nanjye natura twaraturiranaga ariko hari urwego ugeraho nk'umuvugabutumwa ukaba utagishoboye kwaturira abantu bari aho basanzwe ukajya kwaturira nyine abantu barenze nyine abanyamwuka ngo bari hejuru sa rero icyo nakubwira nuko ibyo bintu twabagamo nta kindi nta bundi bugome ababikora babikorana nanjye nta bundi bugome nabikoranaga ni ukutamenya ntabwo twabaga tuzi ijambo ry'Imana icyo rivuga ku bijyanye no gukiranuka icyo rivuga ku bijyanye no gukizwa wajyaga hariya nyine ukigisha ukaba n'umuvugabutumwa ukunzwe wigisha inkuru ya Dawidi ukayimanuka ugateresha haleluya ati goriya ati wawe arapfuye abantu bakavuga atararenze hari mu mavuta cyane twaga twanasenze twavuye mu butayu mu buvumo tumeze neza mu buryo bwo bw'amagambo ariko uburyo bwo kwizera
ubwoba bwo kurimbuka twavuga tubusangiye n'abatizera bose ngayo nguko hanyuma yaba ngewe cyangwa se undukurikiye muri aka kanya afite amatsiko byaje kugenda gute kugira ngo noneho cyakifuzo wari ufite cyo gukiranuka kibeho ese koko ubundi bwo cyarabaye cyangwa nibura cyagitegereje ubu ngubu noneho ndi umukiranutsi wanyawe ariko ndetse ndi umukiranutsi nkuko n'Imana nayo ari umukiranutsi ibyo bintu bisubiremo Imana nese ushatse kwigereranya n'Imana ntago nigereranya nayo ari ijambo Yesu yabwiye abantu ati kuki mubwira uw'Imana yejeje ikamutuma ngo yigereranije kandi namwe ubwanyu yaravuze ngo muri Imana ab'ijambo ry'Imana ryajeho ni muri Yohana igice cya 8 rero ngende umukiranutsi neza nkuko n'Imana nayo uko abantu bazi ku Imana y'umukiranutsi nange niko ndi umukiranutsi impamvu ndabisobanura ari ibintu wiha wavuga ati oya ntabwo ari ibyo ariko ibintu ni ya mana nyine ni yabimpaye rendeka nguhe nk'urugero bibiri iravuga muri Matayo ngo 11:28 niba ntibeshye shaka kuba nibeshye ariko ahantu ariko ni ijambo rivuga ngo mubanze mushaka ubwami bw'Imana no gukiranuka kwayo iryo jambo rirazwa ahantu heshe urumva no gukiranuka kwayo iyo rero umaze kugira gukiranuka kw'Imana gatandatu 3:3 urakoze cyane ni ukuvuga ngo iyo umaze kugira gukiranuka kw'Imana none se wumva uri umukiranutsi nkande kenese se bintu byisobanuye mubanze mushaka ubwami bw'Imana no gukiranuka kwayo ibindi byose muzabyongererwa noneho ushatse bwa bwami bw'Imana no gukiranuka kwayo kwayo nyine kwa gukiranuka kwayo urakubonye yes none ubwo umaze kugira gukiranuka kwayo urumva uri umukiranutsi nkande ubwo urumva uko nkuko uri kubivuga byaba ari nkuko Imana nibyo ikindi Abaromi igice cya 3:21 aravuga ngo ariko noneho hariho gukiranuka kw'Imana kwahishuwe kudaheshwa n'amategeko cyangwa ibyahanuwe nubwo amategeko n'ibyahanuwe ari byo biguhamye reka ngire ku murongo shaka niko gukiranuka kw'Imana abizeye bose baheshwa no kwizera Yesu Kristo none sirumva niba narize Yesu Kristo ubwo mfite gukiranuka kwande niba mfite gukiranuka kw'Imana ubwo ndi umukiranutsi nkayo noneho icyanditswe cya nyuma kibikwemeza aho gutabyemeye ufite ikibazo cyo kwanga Imana uraze guhita nihana cyangwa urahita umbatiza eh urihana kwihana byo uvuka bwa kabiri uyu munsi ibi ni nabyo bituma umuntu avuka bwa kabiri utabimenye uwaravutse bwa mbere hari umuririmbyi nibutse disi waryaga aririmba akavuga ngo mbese kuri umunyangeso nziza ngo wuzuza byose byitorero ngo ariko ukabuyobewe iby'umusaraba bikuvuye iki umva kano ngo mbese kuri umwigisha w'ubwenge ngo byose by'Imana uzino kubigenzura ariko ngo ukabuyobe iby'umusaraba ngo wigisha iki urumva ko umuntu ashobora kwigisha iby'Imana byinshi ariko akayoberwa iby'umusaraba ashobora kuba umunyangeso nziza ndetse akuzuza byose by'idini abamo ariko iby'umusaraba akabiyoberwa umusaraba nimba nagukurikiye neza nuko nguraza kuba uri kugaruka ku gikorwa cyabereye ku musaraba ko Yesu yaguraniye yafashe cya gitambo nkuko byaberaga kuri cya gitambo aho intama iri buze kujyana ubwandure cyangwa se kwandura k'umuntu hanyuma umuntu nawe agatwara kwera kw'intama Kristo nawe akaba yaratwaye ibyaha by'abantu hanyuma nabo bagatwara kwera kwe ari nako kwera kw'Imana yes niyo mpamvu nagiye ngo nguhereze icyanditswe cya nyuma kikwemeza ko n'umukiranutsi nkuko Imana ari umukiranutsi Abakorino 2:5:21 aravuga ngo utigeze kumenya icyaha uwo ni Yesu Imana muhindiye kuba icyaha ku bwacu kano abantu bajye bakumva Imana yafashe Yesu utazi icyaha uretse kugikora nta nicyo yarazi imuhindura icyaha ushaka kwibaza ngo yamuhindiye icyaha akoze icyaha yabanje gupratika icyaha ngabe icyaha oya yabaye icyaha muri bwa bushobozi bw'Imana hanyuma ubwo yabaye icyo twari cyo Bibiliya ivuga ngo kugira ngo muri we ubwo ni kuri uwo murongo duhinduke gukiranuka kw'Imana turenze no kuba abakiranutse muri Yesu Kristo twahindutse gukiranuka kw'Imana urabyumva
muri we twanditse gukiranuka kw'Imana. Ni gute wavuga ko utari umukiranutsi nk'uko Imana nayo ari umukiranutsi, kandi muri Kristo warahindutse gukiranuka kw'Imana? Ni kuvuga ngo icyo ubuhakana ni iki? Ubuhakana ko wowe utigeze ujya muri Kristo, yenda wagiye mu idini rya Deperi, ujya muri Zayoni, ujya muri Katolika, ariko muri Kristo aho ntuhazi, ntaguza amakuru yawo, ntaguza ibyiza byawo. Mu bimwe mu byiza byawo iyo uhageze uhita uhinduka gukiranuka kw'Imana, kandi urabimenya, ntabwo ari ibintu ubuhanga Imana n'ibizi. Kwabazaga umuntu ngo uri umukiranutsi, kubwira ngo simbizi, ninde ubizi? Si Imana n'ibizi, wowe uzi gucyo utabimenya. Nawe ubwawe urabimenya, biba mu mwuka wawe. Ibi biravanga iyo umuntu ari muri Kristo abaye icyaremwe gishya, ibya kera bishize, urabimenya kuba icyaremwe gishya. Urabimenya mu bitekerezo byawe, urabimenya ikintu cya mbere kigenda, uhagarika kwiciraho iteka ritewe n'intege nke za kamere yawe. Kuko byanditswe birabivuga ngo iby'amategeko ananiwe gukora kubwa intege nke zacu, Imana bisohoje itumye umwana wayo afite ishusho ya kamere y'ibyaha, icira ibyaha bya kamereho iteka. Byaha bya kamereho byaguciragaho iteka, uhagarika kumva ko biguciraho iteka, aho gukumva ko Yesu yaciriweho iteka kubw'ibyo byaha, ugukaba amahoro, ugukaririmba ngo ubwo twatsindishirijwe no kwizera dufite amahoro ku Mana. Haleluya. Ndumva byari bitangiye kumfata. Ndumva byari bitangiye kunjyamo, ariko ndibaza iki kibazo, kubera iki bitugora kubyumva? Impamvu ya mbere nuko nta muntu uri mu butware bwa kamere wanezeza Imana, ariko kandi abantu bafite n'ibintu bumvise. Buri idini, ikintu kitwa idini cyangwa se imyumvire idahuye n'ubumana, itari yukuri mu bintu by'Imana, abantu barabivukana. Rega buri ibintu byitwa kureka ibyaha abavuga butumwa benshi bigisha, ni byiza pe, ariko ni ikintu kidakunda. Abantu bashobora kugabanya ibyaha ariko ntibashobora kubireka. Hari umuntu wambwiye ngo ngengo umuntu arabireka, ndamubaza ni se usaba Imana imbabazi? Ngo yego. Nose ubwo warabiretse nyine, ubwo ahubwo waragabanyije, wishuka ko wabiretse ariko ntabwo waretse ibyaha. Noneho rero impamvu batabyumva nuko afite ibintu bigishijwe kuva mu bwana bwabo, ko kureka ibyaha ariko gukizwa. Noneho bakarwana intambara yo kubireka, bakumva bagenda kubigeraho, ati biranze, ati komeza ugerageze. Niyo mpamvu azi umuntu uri umukiranutsi, ndagerageza. Ariko se mu ijuru azajya abagerageza, azajya abakiranutsi pire, bamwe ba nyabo Imana itabonaho ikizinga na gitoya. Nguciye mu ijambo, Pawulo akenshi bivugwa yuko ari we mushingiraho umwigishiza inyigisho, ko nawe hari aho avuga ngo ngerageza gukiranuka, ariko ibi bikantanga imbere. Ntibyumvikana yuko nawe atigeze nyine akiranuka, ko gukiranuka we watubwiraga ko ufite. Oya, nyine yavugaga wenyine. Kuko umurongo wa 18 kuri icyo gice uvuze hariya mu Baroma 7:18 avuga ngo anzi uko muri nje, ibyo no kuvuga muri kamere yanjye nta cyiza kimbamo. Yavugaga muri kamere. Nano muri kamere y'umuntu wari we wese nta cyiza kimubamo. Ngo kuko icyiza ashaka atari cyo nkora, ikibinanga akaba ari cyo nkora. Aravuga ati nishimira amategeko y'Imana mu mutima wanjye pe, ari byo byitwa kudakora ibyaha. Buri muntu wese nabo babikora barabarakaye, ntago banejejwe nabyo. Uzajya mu ndaya zino zibahantu hatandukanye, uramubaza ati sibyo bintu uri murumva? Ati ntakunde. None se terega natwe turabyanga, hari ukubwiye ati umpaye amafaranga nk'ibihumbi 100 200 nabireka. Ariko ntiyabireka, kuko ikimutera kubikora kimurimo ntabwo ari ikibazo cy'inzara. Hari n'ababikora badashonje. Nuvuga ngo rero impamvu abantu bakora ibyaha ni kamere. Dawidi yaravuze ngo umubyara no mama yambyariye naremanywe gukiranirwa, ni kuteye. Ntabwo ari ukuvuga ngo ni ukubera wumvise inyigisho z'ubuntu, ni ukubera ko iwanyu batabikubujije. Niyo babikubujije bakagufungirana ahantu uri nabyo, aho nyine uri nabyo. Yesu aravuze ngo umutima w'umuntu niwo hava, havamo uhehesa, ubusambanyi, kwiba, kwica, ibyo bintu biva mu muntu, ibyo muhumanye, ni kuteye. Ni gutyo umeze nyine. Kubera iki noneho cyane cyane wenda iyo babwiriza abantu kureka ibyaha, baba bavuga bati Imana irababaye, abantu rwose ibyaha by'abantu bibabaje Imana, kandi wumva ibizi neza yuko umuntu ari mubi ndetse no kwibwira kwe ari kubi, ntese ibabazwa n'iki? Baba babibeshyera. Imana irababaye, Imana irababaye, ahubwo yarangije no kubabara, n'umujinya wayo yarawurangije.
none se wavuga ko Imana itababaye Imana riga yanga ibyaha ahubwo abantu ntibazi n'urugero Imana yanga ibyaha abazi ngo Imana yanga ibyaha ngo iraje rimbura igihugu iraje iteza intambara iraje ibyo ntago ari bihano by'ibyaha by'abantu ukurikije urugero Imana yangaho ibyaha Imana yanga ibyaha ku rwego rwa nyuma aho yafashe umwana wayo w'ikinege utagira icyaha aga bibiri iravuga hariya mu buri Yesaya 53 murongo wa 10 ngo uwiteka yashimye kumushenjagura uribaza nawe ufite abana ushobora gufata umwana wawe ukamushenjagura nta n'icyaha yakoze ngo ari kuzira abantu kuba ngo Imana yanga icyaha cyane ku rwego igihano cy'icyaha yabonye ari urupfu urwo rupfu igafata umwana wayo w'ikinege ikamufata ikamutanga ku bw'ibyo byaha urose Imana itanga ibyaha kubera ikine no abavuga butumwa bakomeye tubona babastari navuga ngo nyine bazwi batari mu rutonde rw'abitwa abanyabuntu bemera ubuntu kandi bigaragara ko ari abahanga mu byo kuvuga ijambo ry'Imana ya nabikubwiye sinzi impamvu kibimbaza nakubwiye ko ubwo uri umwigisha w'ubwenge urumva ko abigisha ubwenge babaho nka Nikodemo nose waye kumusaza Nikodemo yari umurabi bitwaga baraba abantu bazi kwigisha mbese abigisha bakazi by'amategeko yabavuze kwigisha iby'amategeko rega n'ukuri kubwira abantu kureka ibyaha nose amategeko avuga ngo iki ntugasambane ntukibe ntukagire gutya ntukagire gutya ntukagire gutya nugira gutyo uzagira gutya si ibyo se abantu bigisha nubwo batavuga yenda ngo gutya ariko nibyo bavuga impamvu rero icyambere n'ukutabimenya icya kabiri ababiza abazi ko ibi bintu tuvuga ari ukuri kuko ni ibintu by'ibyanditswe bareba akarengane ko nkanjye mbyizera nahuye n'akarengane bimenya nkanabivuga barakwirukanye waratenzwe byanyabyo byihorere tuzabigarukaho ubutaha tuzagaruka ku buhamya bwawe udusangize uburyo waje kumenya ubutumwa bwiza cyane cyane twinjira mu buhamya bwa by'umwihariko kugira ngo abantu rimwe na rimwe wenda bajye bumva impamvu umuntu ashobora kubaho ubuzima nk'ubu ngubu akemera ko hari ubuzima bwo gukizwa yabayemo akinjira mu bundi kubera ko kenshi twagiye twakira ubuhamya bw'abantu avuga ati njyewe nari umusinzi nari iki n'iki nari iki n'iki nari iki n'iki akumva yuko yakijijwe ariko wajya gusanga ukumva wenda umuntu yakurikira inyigisho mutanga ugasanga gukizwa bitandukanye n'icyo ngicyo bisa nkaho ari ukumenya ahubwo icyo gikorwa wakorewe nyine cyo gukizwa kuba wakijijwe kera ntabwo wakijijwe kukuretse ibyaha ahubwo wamenya amakuru y'uko burya bya byaha wagombaga kuzira hari uwabizize hanyuma ukabaho ubuzima bw'amahoro ukiraho buriya nk'umuntu uvuze ngo naretse gusambana nari indaya nari umurozi nari ikinda bireka unakijijwe kubera ko nabiretse yarayobye cyane none se ubwo umuntu wavutse we wavutse ntakora ibyo we ntabwo azakizwa kubera ko ntabyo yakoze ngo abireke kandi ko bariho hari ba koronelio batakora ibyaha rwose hari abantu b'inyangamugayo uwo nguwo we ntabwo azatanga ubuhamya bwo gukizwa kubera ko ataretse ibyaha gukizwa rero ni bitandukanye no kureka ibyaha nubwo kureka ibyaha ari byiza kureka ibyaha ni byiza ariko si cyo gikorwa cyitwa gukizwa kureka ibyaha uburyo muri sosiyete irabyigisha ababyeyi barabyigisha mu Rwanda hari amato ikitwa itorero kigisha umuco mwiza kandi harimo kudakora ibyaha rero kuriya abenshi babishuka kandi kikubwira ko bishutse ko kuri ari ugukizwa nuko birangira n'ubundi rimwe na rimwe muri bya bindi yitwa ko yaretse hakagaruka nk'icyaka kimwe akaba ari gikoze ba bantu yabwiye ko ariko gukizwa akaba arabagushije abamukurikiye nyine bemeye kuko ariko gukizwa nabo bakareka no se kuri yari yavuze ko agushije benshi ariko impamvu nuko yari yibeshye ntabyo yarazi yavugaga ibyo atazi nyine rero gukizwa ntabwo ari ukureka ibyaha no kubabarirwa ibyaha ruka 1:77 uzamenyesha abantu iby'agakiza ko ari ukubabarirwa ibyaha rero ni ukuvumbura icyo Imana yakoreye ibyaha byawe binyuze muri Yesu Kristo ntabwo ari ikindi gikorwa icyo ari cyo cyose cyane yuko ntabwo nzi Bibiliya cyane ariko nimba nibuka neza mu Baroma Pawulo yandikira Abaroma bice 5 nko muri za 17:19 gutyo hagaragaza yuko kubera igicumuro cy'umuntu umwe abantu bose bahindutse abanyabyaha ariko no kumvira
kumwe gutuma benshi bahinduka bakiranutse ni kwa ngo ni formire sinzi nimba ari formire y'ubumana nimba ariko sinzi wenda wowe ubindushaho ariko nduva harano nabibonye muri abaroma 5:19 ubundi kumunya bya bishingiye kukuvuka muri Adam gusa kubuvutsaho wavuka ugakora ibyiza byose bibaho uri umunyabyaha uri gukora ibyiza uri nk'umurwayi wa sida utagira ibyuririze urumva uvutse nabwo kandi uri muri Adam ugakora ibibi uri umurwayi wa sida ufite ibyuririze reka tubijyane gutyo noneho rero gukora ibyaha cyase kumunyabyaha ubwabyo bishingiye kuvuka kumukiranutse nabyo bishingiye kukuvuka niyo mpamvu Yesu abwira Nikodemu utakora ibyaha nyine ngo nutavuka ubwa kabiri ntabwo uzinjira mu bwami bw'Imana none se Yesu ari kumubwira ngo nutareka gusambana Nikodemu se ntaza amategeko abuzanya gusambana ntabwo ari busambana yewe ni n'umusaza nutareka kwiba se n'umwigisha wa abuza abandi kwiba ariko Yesu yabwiye ati rero ibyo waretse warakoze ariko nutavuka ubwa kabiri ntabwo uzinjira mu bwami bw'Imana ruvo rero kugira ngo umuntu abe umunyabyaha bishingiye kuvuka muri Adam ndetse no kugira ngo umuntu abe umukiranutsi bishingiye kuvuka muri Yesu Kristo kandi icyo ibyo biroroshye kuvuka muri Yesu reka nkore ukuntu byoroshye Bibiliya iravuga ngo abamwemeye bose icyo ni cyanditswe abantu benshi baze umva se bitoroshye Yohana 1:12 bakizera izina rye yabahaye ubushobozi bwo kuba abana b'Imana kandi abo nibabye n'umubiri ntubarebere mu mubiri nyine ngo barebere mu bikorwa ngo barebere mu biki abo nibabyawe n'ubushake bw'Imana abo nibabyawe n'ubushake ahubwo babyawe n'Imana tugiye kureba rero ese Imana ibyarite ibyara nkuko Jiribera ryamana n'umugore bakabyara ibyara nkuko Morodekayi ryamana n'umugore bakabyara oya babyawe n'Imana tuzi ko Imana ari umwuka nuvanga igice kivuka ubwa kabiri rero ari nacyo cyizera ni igice cy'umwuka kumunagizwe n'umwuka ufite ubugingo utuye mu mubiri nikuvuga ko rero umwuka w'umuntu niwo uvuka ubwa kabiri nuvanga turabana b'Imana ariko turabana b'Imana mu mwuka wacu turi ibyaremwe bishya ariko turi ibyaremwe bishya mu mwuka wacu turabakiranutse mu mwuka wacu kubera ko iyi mibiri dafite gukiranuka gushakwa n'Imana niyo mpamvu tuzayamburwa tukambikwa imibiri ifite gukiranuka nyine gushakwa n'Imana yewe ndi gufashwa wihanye se kibazo ushobora gufashwa bibiraho nyine byo gushyira by'umubiri by'ibintu by'ibyiyumviro gusa oya uko ndi kumva byo ndumva icyo biri bunsabe sinzi nimba nakubwiye ko bibiriya ntayizi cyane ariko abakristo biberoya nimba mbyibuka neza bo barongeraga bakongera bagasubira mu byanditswe kugira ngo banyomoze rero nanjye rwose ndaza kuza gusubira mu byanditswe nkunyomoze ndebe yuko utari kumbesha ariko nakibaza ntese kubera iki none abantu baba batizera ishingiro ryo kuba abantu bino bintu batabyemera ryaba ari kubera iki reka nkwere iki gisubizo icyambere nakiguhaye ni uko bigishijwe ibintu nyine biraho cyo mu kirere bidashingiye ku ijambo ry'Imana bitaza n'ibyiringiro nyine mu mutima w'umuntu. Nkuko nkubaka kanya jewe nari ntangiye kumva ndi kuryoha. Ntangiye kwibonera muri Kristo. None ntangiye gushushanya uburyo nuwera n'umuziranenge. Ntangiye kumva isoko ry'amahoro atemba nk'uruza atanshiramo. Yabwo yankoramo. Igihe cyose ngiye kwirebera muri nge nkibona hibibi. Ahita nkongera ngahindukiza amaso nkirebera muri Kristo Yesu kuko muri Kristo Yesu nuwera by'iteka ryose. Reka nkubwire nubona n'icyo giye twabaga twatuza tugira gute buri hari ikintu ubutumwa bwiza buvugwa ariko ntitwumve nabwo ntitwumvaga hari indirimbo ziba muri kantike mu gitabo zivuga ngo nta kindi gihesha gukiranuka mu bisi no mu bo mwijuru keretse kwizera ko wogejwe de n'amaraso ya Yesu masa hari n'indi ya 40 urumva hari indi ya 90 ivuga ngo amazi n'amaraso byo mu rubavu rwa Yesu reka ngere ku gitero shaka ibyo twakora byose n'umwete wacu wose n'agahinda gasaze n'amarira adashira byose ntibyashaka kudukuraho ibyaha noneho wumva ikintu gitangaje ibyo se nitwabiririmbaga ariko tugasubira inyuma ibintu twabagamo nk'ibyo nyine tukajya gusaba Imana ubugingo buhora iminsi 3 kiyeza ngo ubugingo buze ukibaza ufite umwana ahubwo ari indirimbo twaririmbaga ngo nahawe ubugingo buhoraho rwose kandi ubwo bugingo ni Yesu ukibaza ibintu nahawe ndabisaba Imana
Yesu yaratanzwe ndamuhabwa ndamwakira ndasaba Imana Yesu ngamubugingo kandi ubugingo ari Kristo nubanga uhabagaho kutamenya nubanga kandi hari abantu benshi ujanishije nabo benshi bari muri icyo kigare cyagutyo basenga cyane ntabwo gusenga ari cyaha mumbabarire kandi uvuga gusenga ari bibi ndasenga ntekereza ko ndi mu bantu basenga ahubwo no gusenga nabi usenga ibyo utazi usaba ibyo wahawe ugondoza Imana mugani wabavuga kuki ushaka gondoza Imana ibyo yaguhaye wabyakiriye bikabi byawe so rero impamvu abantu batizera reka nyigusangize abakori n'igice cya kane ndakubwira impamvu batizera abakori n'abakabiri igice cya kane umurongo waho wa gatatu haravuga ngo ariko niba ubutumwa bwiza twahawe butwikiririwe abarimbuka aribo batizera abo Imana y'iki gihe yahumiye imitima kugira ngo umucyo w'ubutumwa bwiza bwa Kristo ariwe shusho y'Imana utabatambikira kuko tutababwiriza abantu ibyacu ahubwo tubwiriza ibya Kristo Yesu ariwe mwami natwe tukaba bagaragu banyu ku bwa Yesu Kristo hanyuma umve hano niho nashakaga avuga ko impamvu abantu batizera nuko Imana y'iki gihe ariyo Satani yabahumye imitima ngo umucyo butumwa bwiza bwa Yesu Kristo utabatambikira kandi Satani ajya guhuma abantu imitima yakoresheje ibisa nkaho ari iby'Imana yakoresheje rya sezerano rya mbere arigarura mu isezerano rishya abantu abari ryo biga bararyumva pe bararyiga benshi abandi barahuzagurika ariko abenshi impamvu batizera ni Satani ubigira mu ruhare none ikindi abandi bakunda idini kuruta ijambo ry'Imana nabonye abantu benshi umubwiriza kugata ariko iwacu muri ADPR siko bimeze ariko iwacu muri Zion siko bimeze ikibazo ni iwanyu cyangwa ikibazo ni ijambo ry'Imana ikibazo naho usengera cyangwa ikibazo ni ijambo ry'Imana ngo ariko se kuko atari ko pasiteri yatwigishije nyine ahubwo ikibazo ni ku ijambo ry'Imana rihamya so nuvuga ngo niba ijambo ry'Imana ari ryo rihamya ibyo uhamya ni byiza ariko urashaka gufata ibintu runaka kwigishije na runaka yenda no mu nyungu ze no kugira ngo utamuvaho hanyuma ukumva yuko ariko kuri nawe wagenderaho mu kwizera kwawe aho harimo kwibeshya niyo mpamvu y'abantu benshi batizera abatavuga ubutumwa bwiza bo sorry ni indamu zibatera abandi ni ukutwanga gutakaza amazina y'icyubahiro bafite ariko benshi barumva ko ari ukuri abandi ni y'amafaranga nyine bakura muri ibi ngibi by'Imana abandi ni impamvu nyinshi zibitera no kwanga gutukwa kuko ibira byizera abantu yeye yagiye kwigisha gukora ibyaha yayobye asigaye avuga ngo mwisambane utabivuze ntiwanabitinyuwe ese wabivugiraye ariko kubera kwanga gutukwa no gusebywa babahoruye izina ry'umwana w'Imana bakanga no kugumana amahiti bantumiye hano nagiye Uganda nagiye muri ADPR nagiye muri Zion nagiye akumva iyo hiti niyizera ibi bintu abantu bari gutuka ntabwo azongera kuyigira so nkanje rero narebye icyo nashakaga kurusha ikindi nshaka umukiranutsi nabisingiriye ibindi naho nabibura ntacyo bintwaye ikingenzi nuko icyo nashakaga mu bintu by'Imana nakigezeho n'ubugingo buhoraho mbese ndi nabwo no gukiranuka ndi umukiranutsi ku rwego rw'Imana cyane mbeheshwa no kwizera Yesu Kristo ibyo yankoreye birenze kwemera urumva ni ukwemera ko ibyo wiringiye kubona wamaze kubibona urumva ibitaboneka ko bihari rero ibyo utambonaho nge nizera ko bihari ko nabihawe muri Kristo Yesu ya vandimwe reka ngushimire cyane nshimire buri wese wafashe umwanya kugira ngo tuganire muri aka kanya reka mvuge ko cyaba ari igice cya mbere kugira ngo tuzongere kubana n'umukozi w'Imana ariko sinzi nimba yemera ko ari umukozi w'Imana cyangwa ari umwana w'Imana uri umukozi w'Imana ni byose nabanje ku mwana w'Imana ukorera data mu rugo rwe yengaye nguko rero nizere yuko wagize ikibazo runaka wazacyandika muri comment kugira ngo ubutaha tuzaganire nawe wenda asubiza imwe mu bibazo muzaba mwagize ese ubundi hari ibibazo yibaza kuri aba bavuga butumwa bubuntu hari byo ujya wumva kumva nawe biragucanga ese ubwawe mu ijambo ry'Imana nawe hari ibyo wibaza runaka ukaba utabifitiye ibisubizo muzanye mu byandika muri comment uretse we hamwe n'abandi bavuga butumwa ndetse cyo no kumentioning muvuga butumwa ushaka twazabahamagarira kugira ngo abasubize imwe mu bibazo runaka mushobora kuba muri kugenda mwibaza Kwizera Yesu TV icyo dushaka nuko abantu basobanukirwa nuko abantu bamenya
ukuri kubera yuko ariko konyine gufite urufunguzo rwo kugira ngo abantu bave mu bubata abantu babashe kuba mu mucyo w'ukuri Imana yagambiriye kera. Nkundira rero icyo twebwe twavuga twakivuga nk'abantu ndetse ibyo twavuga twabivuga mu bushobozi bwacu ndetse yewe n'ishyaka ryacu ariko hari ukuri ku ijambo ry'Imana ndetse Imana ikunze ko abantu bamenye ukuri kurusha uko twebwe twabishaka. Nkundira rero dusoza uze kudusengera maze twereke imitima y'abantu bari mu bice bitandukanye by'isi kandi duherekereshe umwuka w'ijambo ryayo kugira ngo iri jambo iki kiganiro tuzagira kizagire benshi gikoraho kandi benshi bazagira icyo bakuramo. Ya murakoze cyane ndabashimiye mwebwe bakomeje kudukurikira hanyuma Imana ibahe umugisha. Ikintu nabakangurira abakristo bari ahantu hatandukanye mu madini atandukanye no gukunda Bibiliya ikaba inshuti yawe ukajya unareba niba ibyubamo Imana hari icyo yabivuzeho mbere y'uko bijyamo ukavuga ati ndi mu bintu ijambo ry'Imana rivuga ndabisobanukiwe cyangwa simbisobanukiwe. Icyo nababwira ni uko mwakunda gusoma cyane Bibiliya cyane cyane inzandiko za Pawulo. Hari urwandiko nkunda nababwira gusoma urwandiko rw'Abaroma murusomye mushobora kumenya iby'agakiza uko bigenda n'uko biteye ariko karusoma wicishije bugufi kuko hari ukuntu abantu basomera ijambo ry'Imana kumenya kugwiza ubumenyi ngo bajye kwemeza abandi atari guhishurirwa Imana. Rero Imana ibahe umugisha cyane ndabakunda cyane. Niba utarakora kandi subscribe ushobora kuyikora kuri Kwizera TV. Namwe kandi ndabashimiye cyane ko mwadutumiye mukaduha umwanya tugashobora kugeza abantu ukwizera kwacu kandi ari nako kukuri k'ubutumwa bwiza. Imana ibahe umugisha. Hanyuma hari umuntu utakandika muri comment abazi ibibazo ariko akaba yashaka ko muganira nkawe ku giti cye akagira ibyo yibaza rimwe yarasanzwe yibaza ese watanga nimero yawe niba bishoboka cyangwa se harahandi hantu abantu bakubonera. Henshi cyane duhura n'abantu benshi ariko ushaka nimero kumvugisha kuri message cyangwa WhatsApp cyangwa kumpamagara ushobora gukoresha 0783 71 54 74. Hanyuma ushobora gukoresha kuri YouTube channel twafunguye yitwa Prophète Morodekayi TV hanyuma ukajya ukurikirana inyigisho zacu zihanyura. Imana ibahe umugisha. Reka tubashimire cyane rero nizere yuko Imana uzarushaho kubabaho ndetse n'umucyo w'ijambo ry'Imana ukarushaho kwamurikira. Tuzakomeza kugenda tuganira n'abavugabutumwa cyane cyane dushingira ku byibazwa n'abantu hanyuma tukagenda tubisobanura kandi tubisobanuza ubwenge bwacu ahubwo tubisobanuza iby'Imana yandikishije mu ijambo ryayo. Reka rero ngusabe dusenge Imana. Data turagushima mu izina rya Yesu. Tugushimiye ko waduhaye Yesu nk'igisubizo cy'ubuzima bwacu bwa none n'ubw'igihe kizaza. Waramutanze ngo atangirwe ibicumuro byacu azuke ngo dutsindishirizwe izina ryawe nirishimwe. Ndakwinginga kugira ngo uhereze abantu guhishurirwa ubutumwa bwiza babumenye kandi utere umwete ababuvuga ndetse ubahereze gukomera no gushikama mu izina rya Yesu. Turasenze dusabira umugisha buri muntu wese wakurikiye uzakurikira kino kiganiro ndetse turasenga dusaba umugisha ku Banyarwanda no ku Rwanda no ku buyobozi bwarwo mu izina rya Yesu. Komeze kugirira neza abantu no kubereka ibambe ryawe n'imbabazi zawe nyinshi mu izina ry'umwami wacu Yesu Kristo. Amen.